urakoze cyane mukunzi wa Jacaranda TV ni cyagiye n'undi tukugezaho bamwe mu pasteri kandi tugamije kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza bwa Kristo ugiye kugaruka rero uyu munsi turi kumwe na Pasteur Butera akaba ari umwe mu basaza bari mu zabukuru yatangira atwibwira ndetse akanadusengera kugira ngo ibyo tugiye gukora byose bihorwe n'ijambo ry'Imana nkuko bivuze nitwa Pasteur Butera Mutega Samuel nkaba natangiye ikigo cy'izabukuru muri 2019 nkaba ndi ku itorero rya Mbyo mu ntara ya Mayange cyose hari ndi wambaza nyuma yaho watangira usenga nyuma tukinjira mu kiganiro cyane data twese dukundira mu ijuru dushimiye kuri Imana dukunda kandi twitaho baduhaye isabato nk'umunsi wo kuruhuka umunsi wemeye ko tuganira n'umuvandimwe wacu Christophe kugira ngo ivugabutumwa rikomeze kugenda neza ahabwa icyubahiro tuyobora mu kiganiro tugiye kugirana kandi uvuze itorero ryawe ku isi izina rya Yesu amen watangira rero utubwira umurimo wo kubwiriza ubutumwa na mbere y'uko uba pasiteri watangira dusangiza amwe mu mateka yawe ajyanye n'ibwiriza butumwa ikoro ry'abadivantisite umunsi wa karindwi urakoze nk'uko biri natangiye umurimo ndi muto ku myaka 17 kuko icyo gihe abana ba pastor ntabwo bemererwa kwiga mu yandi madini na papa we yari umupasiteri nawe yego bituma rero nigira mu bigo byacu gusa hanyuma ndangije wa gatatu segondere nta yandi mashuri ari hafi ndigisha yego nyuma yaho ndangije imyaka ibiri gukomeza kwiga maze kubona diporome n'ubundi ndigisha nyuma yaho yo kwigisha narakomeje izi gihe nahawe kuyobora intara mbese muri make aho nashoje ni Shyorongi kandi nkaba narakoze umurimo w'itorero imyaka 41 yego waba wibuka umwaka watangiriyeho kuyobora intara ya mbere ya iyo ntara ya mbere yaba ari iyihe intara ya mbere natangiye kuyobora umwaka wa 1990 intara yitwa Mahanga muri Congo watangira umurimo wo kuyobora intara muri Congo yego wakomeza utubwira n'ibindi ese ugitangira kuyobora intara bwa mbere ni ibiki byagutonze ntabwo ari byinshi kuko n'ubundi nari umwana w'umugabura kandi data ni njye muhungu we mukuru kandi ntuje umurimo ndanawukunda cyakora nanone mu murimo w'itorero ikigorana iyo utacyitoje guhura n'abizera cyangwa abakozi bamwe bari mu murimo utarimo neza ariko nagiye mfasha nkabaha ibyo bagenderamo bibiliya nk'uko abahanuzi n'indongozi bituma bisohoza umurimo tuwukoze neza uko bigaragara watangiye n'ubundi ubwiriza ubutumwa bwiza muri iyo ntara uyoboye muri Congo bamaze kukwimura ko twagiye tubona iyo abapasiteri bagitangira umurimo iyo babimuye hari ukuntu ubona batabyakiriye neza wowe byakugendekeye gute bakwimuye ahantu wari umaze kumenyera nta gihe na kimwe nigeze ngorwa no kwimuka kuko nari nzi ko nubwo mfite abayobozi ariko Imana yari yampamagariye umurimo byatumye rero nta na hamwe nigeze ninubira kujya kuko nari nzi ko aho nzahamagarwa hose nzemera kujyayo kandi Imana yaravuze ati genda nzabana nawe na musezerano ya twese nk'abakora umurimo w'Imana iyo bavuze Butera Samuel umuntu ahita yumva umwe mu bantu bakunda kuririmba ese icyo gihe wari umupasiteri ugitangira nabwo wakundaga umurimo wo kuririmba cyane navutse n'ubundi data nawe
akunda kuririmba na mama eh bityo badutuje kuririmba ndabikunda nageze mu wambere no kabise gondere maze kunya na manoti iri mu makorale kandi nyobora indirimbo mu matorero aho nabagandi hose hari abantu bamwe bashaka kumva ibintu tubigana na Butera Samuel ariko bakabatari kubyizera neza kuko bakuzi ku ndirimbo nta ndirimbo imwe byibura waturimbira nk'igitero kimwe kugira ngo byibura aba abantu bashe kukwibuka neza mu ryaje ryawe ryiza rya Butera Samuel hari indirimbo ukunda yaba yaragufashe mu buzima bwa nubwo ari nyinshi ariko dutangiriza imwe byibura kugira ngo bamwe mu bantu bagiye wagiye ubana nabo ayo matorero agiye ujyamo yose bibuka Butera Samuel kuko ahantu hose wagiye uba hagiye harangwa n'uko wagiye uzamura icyiciro cyo kuririmba waturirimbira imwe muri iyo ndirimbo ndirimbo y'ijana mirongo irindwi icyo cya mbere era n'igiheruka yego ndayikunda cyane mwami mana yanjye ni wowe umbeshaho ubuntu bwawe n'isoko nkesha ibyiza byose ubuntu bwawe n'isoko nkesha mahirwe yose urakoze cyane ku bantu bazi kuririmba ndetse kandi bafite amanota meza ndetse n'ijwi ryiza nawe urimo ndakubaza ikibazo ese yumvise abantu baririmba indirimbo mu buryo butari bwo nta kintu bijya bikubwira ukumvura babaye ntabwo njya neza n'ukumva aho baririmba mu buryo butari bwo koraha aho ndi ngerageza kugira abo mfata groupe kugira ngo bijye kuyobora indirimbo mu manoti n'ubu naho ndi hari icyiciro turimo yenda abantu bakeya twise kantate n'ubundi ku itorero kuko nimureba no ku mashusho muri kantate ntabwo ndirimbamo dusabwa rero kugira ngo tuzabone abantu ku matorero turiho gukunda kuririmba rero ni byiza ndasaba abantu bose bagerageza kubyumva bajye bashaka n'ubundi uburyo baza tukakosora indirimbo kuko Imana ikunda abaririmba mu buryo bwiza badakosa indirimbo yego noneho twongere dusubire nanone muri wa murimo w'ubugabura wo kubwiriza ubutumwa bwiza mu ntara wagiye uzengurukamo ndetse tugaruke mu ntara y'ivugabutumwa y'amayange ndetse nayo wayibereyemo umugabura kandi n'umuyobozi w'intara ese aho waba uhibuka Imayange ndahibuka batubwiye yuko mu kiganiro twakoze ubushize ndetse ubu kiri kuri Jacaranda TV kivuga ko uri umwe mu mapasiteri babaye muri yanzu ya pasiteri iri hariya imuyenzi nibyo nayo bamyo kuva 2004 kwa gatanu kuva 2004 ukwezi kwa gatanu kugeza 2007 ukwezi kwa munane nari nyoboye intara ya Mayange icyicaro kiri imuyenzi kuri yanzu n'itorero yego nayo mateka badusangiza rero y'itoro rya Muyenzi bari kuba kubyiriya nzu nasanze amadirishya ari imbaho inzugi ubuyobozi bwa Firidi ko bushyiraho metalike bushyiraho nka karibasasi bakamenya niya toilette hari noneho n'urusengero narwo nari hafi yarwo ni ukuvuga ngo mu gihe wari uhari nibwo iriya nzu twabonye ndetse ubu ngubu igiye gusenyuka nibwo yavuguruwe iriya nzu batubwiye yuko yaba yaratangijwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatanu wowe uyizamo ejo bundi 2004 hanyuma abaturage ba Muyenzi ubu baratabaza bavuga ko bafite ikibazo cy'uko nta muriro w'amashanyarazi bafite kandi aho iterambere rigeze ubu ngubu kubaho nk'itorero badafite umuriro w'amashanyarazi bishobora kubabangamira kuba bakogeza ubutumwa bwiza nk'uko bikwiriye kuko ubwo duherukayo bari bari gukoresha amashanyarazi ava muri batiri ndetse bazamura volume cyane bikazima ni iki watubwira ku bijyanye n'itoro rya Muyenzi kuba ridafite amashanyarazi ni ikibazo kiba kintunguye ariko kugisubiza ni uko
ubuyobozi bw'itorero lokale cyangwa baho ngaho kuko abaturage bafite amashanyarazi icyo bakora nk'uko bubatse n'urusengero bakaruvugurura hari ngombwa ko nabo bashaka uburyo amashanyarazi abageraho kuko nanone hari byinshi bagezeho icyo kintu ndahari kuko hari ishyaka ry'itorero natwe turashaka uburyo dushaka abantu bafatanya nabo kugira ngo bagere ku iterambere ry'amashanyarazi nk'uko nabivuze n'ubundi bwashize itorero rya Remera rifashweho na korali Ambassadors ryavuze yuko ababizera bakomoka hariya bagomba gufasha Remera kuba babasha kuba bakubaka urusengero nta kuntu nk'itorero nka Muyenzi ryabyaye ndetse n'andi mashami yose harimo na n'iryacu nta kuntu ayo mashami yose yateranyiriza hamwe tugafasha Remera hariya na hariya Muyenzi kuba babona umuriro ibintu byoroshye kuko njya mbona nk'abajiya wabonye ukuntu inzu ya pastor hariya ima yanjye y'amatafari ahiye yubatswe mu cyumweru kimwe akaba yihagaritse rero n'ubundi twitanga muri byinshi icyo kintu urakoze nk'imana yatumye ngaruka muri iyi ntara nanjye dufatanyije tuzakora inama turebe uburyo twashyigeraho kandi ntabwo amashanyarazi ahenze n'umuntu umwe yagera umuntu umwe ayakura kure akamugeraho ntabwo itorero nka ririya rero rifite n'abavandimwe n'umuryango mugari amashanyarazi yabura igitekerezo ni cyiza tugisengeye kandi tugahaguruka byakorwa pasiteri urakoze kuba ushyigikiye byibura iki gitekerezo cy'uko Muyenzi yagira umuriro w'amashanyarazi dore ko batweretse ko umuriro utava no muri metero 500 urumva ko itoro turamutse tuhagurutse twafatikanya kugira ngo uwo muriro we waboneka hanyuma pasiteri tugarutse nakongera nkakubaza ni ibihe bizazane wahuriyemo nabyo muri uno murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza ibizazane ntabwo nanditse ibizazane umurimo nagiye muri ahantu hose nanyanyira amahirwe yo kujya ku itorero rigakura hari abajiya bake bakiyongera icyo kuri bizazane ntibyabibura byabibura cyane mu baririmbyi usanga imyifatire yabo rimwe na rimwe kubabwira gukosora bigorana yego ariko bamaze kubyumva bagaruka mu murongo abayobozi b'itorero si cyane kuko iyo atitwaye neza asimbuzwa abandi nta ngorane nta mbogamizi nagize cyane kuko nagiye mbyihanganira kandi twasoma ijambo ry'imana n'uko abahanuzi bigatuma abantu babyumva ko ari ngombwa ndetse dutangira batubwiye ko bitewe n'uko nawe wari waratojwe n'ababyeyi bawe gukunda umurimo ndetse no kuwitangira ni ubuhereye ubutumwa wahereza abandi bari mu murimo w'ubwiza butumwa dufite abarayiki abwirije ubutumwa w'ibitabo dufite abakuru b'itorero ndetse n'abandi bose b'umurimo ni ubuhe ubutumwa wabagenera kugira ngo bazabashe kumva ikiganiro cyawe uzabashe kubafasha ubutumwa nabagenera abazakurikira Jacaranda TV icya mbere ni ugukunda umurimo kugira igihe cyo gusenga kwiga ijambo ry'imana no gusoma cyane gukora ubushakashatsi mu byo ushinzwe ukamenya inshingano yawe ibikwiriye kumenya kwigisha ibintu mu buryo bukwiriye uburyo buzima kandi ukosora mu rukundo udahutaza kandi uzi yuko ingorano iri mu ijuru ko Imana ikureba kandi ukashimira ko guhaye impano kuko natumye ukoresha impano yawe neza yego bituma n'ubundi urushaho kugubwa neza kandi Imana ikakwishimira nasabaga umuntu wese ufite impano kuyikoresha neza kandi agakunda umurimo kuko aricyo twahamagariye twese Yesu yavuze ni mugende ni twese twabwiwe mu mpano zitandukanye rero abaririmbyi abigisha abakora imirimo itandukanye mu itorero iyo dukunda umurimo kandi tuteguza abantu ko Yesu agiye kugaruka tuzajyana mu bwami reka ngushimire ku kiganiro cyiza waduhaye Imana iguhe umugisha urakoze cyane Jacaranda TV kuko n'ubundi turacyari kumwe n'igihe cyose uzankenera nzaba nitega gusubiza ibyo uzambaza urakoze ugira umunsi mwiza urakoze cyane amen reka ngushimire we mukunzi wa Jacaranda TV bakomeje gukurikira ikiganiro twagiranye n'uyu musaza pasiteri Butera Samuel
atubwiye byinshi bitandukanye yagiye ahuriye mu nabyo muri uyu murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Aduhaye impanuro yuko udakwiye kubwiriza ubutumwa utabanje gusoma ibyanditswe byera. Yatubwiye byinshi bijyanye n'umuriro w'amashanyarazi, aho itoro rya Muyenzi ritabaza rikeneye umuriro w'amashanyarazi. Birakwiriye ko amatorero yose yabyawe n'itorero rya Muyenzi nitse n'intara yagurikira hamwe kugira ngo twamaze ubutumwa bwiza dufasha itorero rya Muyenzi. Amatorero menshi yagiye avuka ahangaha, dore ko itorero rya Muyenzi ryabyaye intara nyinshi zitandukanye ndetse n'uburyo iteguye kubyara indi ntara y'ivugabutumwa izaturuka ahangaha nyabagendwa. Rero nahanjye nawe kugira ngo dufashe itorero rya Muyenzi kugira ngo ribe ryabona umuriro w'amashanyarazi. Dore ko umuriro w'amashanyarazi udaturuka kure muri metero 500 ndetse harengaho gatoya umuriro w'amashanyarazi wahita uhagera. Je nawe dufatanyije twatuma itorero rya Muyenzi ribona umuriro w'amashanyarazi. Uwiteka akugirire neza. Kuri mikoro za Jacaranda TV nari Harerimana Christophe mu karere ka Bugesera, intara y'ivugabutumwa ya Mayange, ICRF. Ugubwe neza.